iyo ufite igikundiro ibintu byose biriko nta nubwo umuntu arindira kuvuga ngo arakwandika kuko ngo wabimwingigi upfa gukora akantu bakakwandika mucyoma ko afite igikundiro iyo nyana y'imbwa ifite igikundiro igifite he gifite ariko dayimani babarire kuvuga ngo nta gikundiro afite kuko niba gifite ababyeyi nyina aramukunda se aramukunda izo ndaya wumva zimusakinga ziramukunda ariko reka nkubaze duba umuntu w'umugabo wihagarika ahagaze atinyuka gute kuza akavuga ngo umuntu ahereze idolari rimwe ngo ni umuntu uba wabusakinze tujye tuvugishwe namwe ntimugashyigikire amakosa ese bariya abantu bose bakurikira mu cyoma bamufana njya kuko nsanga y'abantu benshi barimo baramufana mu cyoma ibihumbi mirongo irindwi bimukurikirana kuki kuri Instagram ariko si ibihumbi mirongo irindwi iyo akoze live abona abantu bangahe mubaze ureze gatoya umbwiye ibihumbi mirongo irindwi kugura abafolowazi n'ibintu byoroshye iyo akoze buriya umuntu ufite abafolowazi benshi ubibonera kuri live iyo akoze live nibwo ubona ko umuntu koko bamukurikira cyangwa batamukurikira icyo gihoni icyo kigoryi uwo mutubu uwo mwobo iyo ukoze live ubona abantu bangahe utangiye kunkanga ndakubajije nyine abona abantu bangahe abona bake sawa rero abo bake rero nibo bakurikirana nde mucoma kandi nta kindi kintu abagiye kuvuga abagore n'ubu ufite imyaka ingahe abagore bafashe kirida bakanda ku mabya yawe wabaye iki DC TV Rwanda umubyindi wimbwira amabyi ndagusabye harya yavuze ngo ni ukumusakinga ibyo bintu byose umuntu muzima ukora ibyo bintu ntashobora kubivuga ariko umuntu wese w'ikiremba aba abivuga kugira ngo mubyinye akose ku byose bivugiye ngaho kuri space uzavuga iki reka ntukafate ibintu byawe ikintu cy'ikigabo kidasira niba ndimo ndabeshya nazane niba icyuma ko afite igikundiro iyo nyana y'imbwa ifite igikundiro igifite he sinzi ukuntu nagiye guserebretinga mu bya 1M ya Sabe mba nsanze araturamye ameze nk'inturo y'amabinga yicaye ku iruhande rwa Sabe nkavuga n'ibanga ryawe ry'ukuntu ufite ibya rimwe wa mukaritasi ibyo birarangiye mucoma ndakubwiye ngo tuza agenda gakeya n'imwe munzanye hano agasonga bugari reka ncomeke telefone ubwo cyamucoma buretse ko nirarana ariko muraza kunshakira umugabo w'ubukera buriya niba iriya ndari yawe ndaje I'm coming for you wapi waba yari agafilita umuntu yamaye nshyiramo iriya nda ngewe inda yanjye ko muyizi iyo ndase ni abanyirosi uhakana umugore aragarama wongera ufotora inda yawe yayindi ya kera yo muri box turebe mucoma nyagucomeka
muchoma iyo ngegera cyacyacyacyacyo cyakoza muchoma niwe mu diaspora w'umukene nabonye muchoma uri umukene uretse kuba amazi imisi mu masengesho najyana nka gusengera naho ubundi muchoma uri huhu muchoma nyagucomeka cha muchoma muchoma wiriwunuka uyu munsi nasabye microphone kuri space ya wa mujama w'umunyakanada wananiwe gukora akazi yirirwa kuri space gusa avuga bita good mother niba ari good mother niba ari good father ubwo mwese ubwo muramuzi hanyuma DJ Brian ati reka mbabwire ati muchoma yaransuzuguye ngo yamaye idolari rimwe ngo namusanze ku ahantu ari ku DJ ngo muhi idolari rimwe ngo byaramubabaje cyane wallahi kabisa ariko reka mbabwire brothers ubundi dolari rimwe hari nuko nari nasinze cyangwa se wenda anyibutse neza ubundi mu bisanzwe ntanga tipu y'idolari rimwe ku mukobwa wasakinze dick yanjye nuko nguko biteje rero nibajije uburyo DJ Brian namuhaye dolari rimwe byanyobeye ariko ndashaka kumwibariza DJ Brian tubwize ukuri idolari rimwe nari guhaye gute wari wankoreye iki kugira ngo wende urisuzugura hari shako ari wasakinze diki yanjye cyane hari ndibaza ariko se reka mbabaza okay sawa niri cyeje mureke mbabaza mwese muri kundeba ndabizi mugiye kunuka cyangwa muraza kuvuga nabi ninde muntu wiri uyu munsi igeze atoragura idolari rimwe mu muhanda nyagusukuzubura nk'ubwa rusake wiri wunzizi iki Buri ariko buri wumvi aka video wakabonye Woya ntago nakabonye ubwo zikintu yampoye yaje kuri space kumanywa noneho mubonye Godmother ubundi Godfather amise Godmother kandi bigeze gute ndamugarura barakaranye tata no gukora kuri imihanda koko mbabarira unzanire dumba ndabizi ko cyamucoma nyakucorwa magara arahe ushizeho DJ umva ubwo cyamucoma yaje mu gitondo kuri space niba kukuntu ubwa mbere yigeze kumvugaho kandi njye nakubisa usigaye uzarayibutagaragara usigaye udashaka kutwerekana we ntuza oya shawe nukubera ko naryamye kandi nashimije itara nago nshaka kongera kuricana mba nifitiye n'ubwoba se ko nirarana ariko muraza kunshakira umugabo w'ubukera buriya niba iriya ndari yawe ndaje I'm coming for you wapi waba yari agafilter umuntu yamaye nshyiramo buriya bimwe najya kumufata buriya ntagaragaza buriya ntagaragaza ariko se iriya nda njyewe inda yanjye ko muyizi iyo nda se n'abanyirose imiti ariko se ubugore aragarama ongera ufotore inda yawe yayindi ya kera yo muri box turebe ariko rero umva nkubwire du oya tureke ibintu bya brage n'ukuri reka nkubwize ukuri tureke wenda niba ingi byo kuvuga ngo umucoma aratukana ariko umucoma niba hari abagore baramukoze iki niba umugore yaramugiriye ikosa kikarwara depression kimeze nk'ikintu gifite ihahamuka mu bwonko sinzi ikintu umucoma bamukoze yaragiye yanga abagore nta kandi kazi n'ukwirirwa byukatukana ubwo rero reka mbahereze story ya mucoma rero noneho oya urabeshye ndakubwiye ngo tuza agenda gakeya nimwe munzanye hano agasonga bugari umva se reka ncomeke telefone ubwo cya mucoma buretse ariko cita nk'ubu burayi ijoro gucita mama cita nago nigeze mbibona n'ukuri ku Imana shire wanjye nago nabibonye ariko ejo nzakuvugisha umva nkubwira ibya mucoma rero dumba ni ukuvuga ngo uribuka igihe nuza sabe a celebrating a 1M bakeya nyine
ni ukuvuga ngo rero umucoma njye ntabwo nari muzi ariko nkaba narigeze kubona abantu banyohereza akavideo ari kuvuga ngo mfite urudango nteye ngo nk'icupa ricuritse ngo ntabwo nabona umugabo nyakugaburirwa ibisiga wagira ngo umugabo niwe umutanga ngo ntabwo nteye neza ngo ubwo se ngo umugabo ngo namukura hehe ibyo ndabyihanganira kuko ntabwo nari muzi ngize amahirwe nigiye muri 1M buretse ngize amahirwe ibyo gutera neza byo byihorera ariko nanjye nzatera neza n'igihe utazatera neza mu gihugu ngize mahirwe sinzi ukuntu nagiye gucelebratinga mu bya 1M ya Sabe mba nsanze araturamye ameze nk'inturo y'amabinga yicaye ku ruhande rwa Sabe mba ndamubonye noneho mubonye mba ndarakaye ndavuga mucoma narabeshye ntari umva dore ngiki kiri kwandika ngo narabeshye se barakubeshye wa kintu umva se mucoma rero noneho mucoma ngiye mpamvu ntamuvugagaho ntabwo nari muzi ngiye rero birangura kuvuga ku muntu ntazi ariko ubu naramumenye muco ndashaka kuzakugira kuri space nkakuvuga nkavuga n'ibanga ryawe ry'ukuntu ufite ibya rimwe wa mukaritasi ibyo byarangiye mucoma mba musanze muri 1M ya Sabe none ikintu cyese kimbabaza urumva Isabelle yatumye nyina bacute bari close cyane ariko akaba kubera ko ashaka kutubwira ko nyine hari igikorwa ari gukora ashaka kuzacelebratinga nyine ari cyo kiraye mwabonye cyo kujya gutaha inzu noneho ndababara ndavuga niba ndi inshuti ya Sabe na mucoma akaba ari inshuti ya Sabe gute nuza mucoma yaba yarifasha kanuka noneho Sabe na nyine nana gira inama nyine urumva nyine iyo muri inshuti y'umuntu muri yo nk'uko Dumba turi inshuti wenda nakira turi inshuti umuge na Dumba na Kiramani dusubiranyemo ntago we byagushimisha wahubwo wahita ushaka ikintu ukora gituma nyine iko gucyocyorana kwanjye nawe kuva kuko turi inshuti twese niko bari kuwajya mu nshuti ziyo zitonganya ababishimiye Sabe oya cece kabretse gato nkubwire se ubwo niyatumiye Sabe yari yatumiye hari harimo Junior Giti harimo Gafaranga harimo wa mumama udoda ibintu byiza w'inzobe hari Marine Gahongayire harimo Irene harimo na Kibonke ngiye kubona mbona na Nyanturo na waraturamye ndicara ndabandarakanye bagera igerero cyo guhereza abantu ijambo nge nanga kuvuga bageze bama ijambo urumva nyine ryari ijambo ryo gushimira turashimira Sabe rwose wagiye ukora ibikorwa byiza Imana izaguha umutima mwiza ukomeze ukore ibikorwa byiza ni byiza urikumva hanyuma rero baba bangezeho ngiye rero kuko nari mfite ishaza ibyo gushima byari byarangiye mbampereye kuri icyo cyamucoma nabona agantu gituramye gikanuye ibyiso ni igiturage cyambaye niwe mu diaspora w'umukene nabonye mba ndamwitegereje ndamubwira nti siwe witwa mucoma ndamubwira nti mucoma rero ngewe ubu ibya 1M ni dushaka tube tubisubitse ngewe ndashaka kubaza ikibazo kimwe Sabe gutatumira umuntu azi ko wirirwa unuka ntanakuzi mucoma ndamaza mucoma uranzi ati rwose ntago nkuzi bia none se wagiye kuntuka wajyaga kuntuka ngewe nziranye nawe mucoma kiburi kiratangira kera didimanga kumbi mucoma ntiyatumiwe yahamagaye Gafaranga ashaka kujya kumureba Gafaranga aramubwira ati simpari nagiye kureba Sabe kuri Galaxy twagiye gucelebratinga 1M abarashogosheye no kuri Galaxy baraje bagiye kubona babona bituyeho bananirwa ubumwirukana bananirwa ubumukora iki baramureka nyine aricara izina ry'Imana mbura umuryango wanjye kandi Imana imbabare kurahira ku muryango wanjye mu bintu by'ubugoryi yego nago ngenje apfa kubeshya kandi du nago ngenje apfa kubeshya urabizi neza ko nashaka kubeshya ubusubumu mucoma n'umuntu nabeshya ibyo byarangiye mucoma buretse se mucoma asaba imbabazi arambwira ati rwose Viane nako Sabe aravuga ati rero mucoma nanjye ntabwo narinzi ko ari buze atari ko Brian ubwo byabaye ibyo nacita yarahari dore nguye ndavuga ni mwabantu umwe sindi handsome koko itoga handsome mbabere yanyu ko wakigoryo urumva ibyo birabaye mucoma ko ubivuze bya oya ntago byari ibanga mucoma yandiye mu bwonko mucoma ubwo mbabashije kumenya ko kituramye aho ngaho nta wagitumiye ndihangana ndavuga ni ikivumbi reka ubwo tubyakira ariko
nkomeza ndakaye mucoma nshyira ku ruhande arambwira ati Bria nakosa besa baravuga ati basi nimubyihanganire musabane imbabazi nyine birangire n'ubundi twaje kuryoherwa tureke kurakaranya bibaho nyine ubwo mucoma mvi ijambo rya mbere yansubije ngo urabizi ko kuri social media tuba dutwika wabonye wa mugabo bafunze bavuga ibyatoje ne ko nawe yavuze ngo yashakaga kumenyekana gutwika ngo Bria ane ngurabona ngo tuba turi gutwika turi gushaka ngo ndabugira nise mucoma njyewe uza gushaka views ukantwikiraho nge tutaziranye wenda tubaye tuziranye ubufite n'ibintu wamvugaho ariko nge nago tuziranye abarambwiye ati rwose Brian urabizi sinkuzi nta kintu naba mpfa nawe rwose mbabara nyine birangire nanjye nyine twari turi muri show y'undi mwana nanga kukomeza ndaka ibyo birarangira mucoma nibirangiye ati icyo gihe nduva twaranafatanye n'aka video yagashyize no kuri account yiwe mugende mukarebeho sinzi utuntu yararimo arambaza nyine kwezi twahise twiyunga nyine duhita tuva muri ubwo buzima twigira no mu bindi dufata mucoma uzi irindi zina bavuga mu cyangoto mucoma ngo bamwita top g raka totora dodo sinyaga sosara gahabi ubwo mucoma shareka guseka ubu nge ndumva narakaye mucoma rero barambajije ati se kugira ngo twiyunge neza ati wambwiye ahantu uzakorera none umwazaza kugusupportinga ati ubitanagarukira ha ukagira ngo wenda ni ibingibi ndamubwira ni it's okay ngewe kwa kane nkorera green lounge kwa gatanu efiano kwa gatandatu icyo gihe twakoreraga muri B Lounge arambwira ati fine kuwa kane nzaza kubasupportinga na muyango ati rwose ndabakunda ati kandi biriya byabaye byirengagize ati ni ugutwika atariko sorry nyine ati ni kwa kundi umuntu abashaka kwitwikira ugapfa kuvuga ndabyumva ibyo bintu birarangira ubwo zimucoma nagiye kubona mbona arabwerabwereye ari guca mu murya atungutse muryango hirya urabona ko akurira abadiaspora bifitishijwe agakapu ngo nyine berekana ngo kuko harimo amafaranga nawe niko yari ameze ari kumwe n'umubawunzi kwa kundi nazaga oya kuri biriya byawe ibya mucoma byo yaratambitse ibirenge ibikweto biboze imipira ameze nk'umuzura mucoma rero barinjiye akinjira abaraje ahagarika abantu amaraso ati ndashaka ku bresinga Brian abakuye mwi ariko mucoma we abakoze mu mufuka umva se abakoze mu mufuka ni afata amafaranga araya nkuko ndufunyafunya amafaranga mu kiganza sinzi kubiba hari ukuntu nyine ufata amafaranga gutyo ukayafunga mu kiganza ahita yafata ahita yampereza ayo mafaranga ndayabika none sinzi ukuntu rero kwakwiyo nakoze umwe hari umupeti unkomera ingoma iyo turangije gukora rero mpita ndeba amafaranga abantu baje kumbresinga noneho nkayabara nkamuha igice nanjye nkasigarana ikintu nyine tukagabanamo hagati kugira nawe atahe yishimye hanyuma rero nkuramo amafaranga ngo tugabane nzanga ni idorari rimwe mucoma nyagucomeka ibintu byawe mukize nararakaye ndababara umukuntu yavuze ngo ubundi ngo idorari rimwe ngo ariha ngo iyo yaswe y'umukobwa ngo akamusakinga dikiye ngo rero ngo buriyari ngo niba wari wasakinze diki yanjye oya mandi ireka ibyo bya burage ni ikigo ry'inyine kimeze nk'icyafite ihungabana sinzi icyo cyabaye ubwumva se ubwo yaraje nyine ewana yari yabishyushyemo kabisa ewana abantu barambwiye ati ashabaga mu diaspora guhaye amadolari abantu bakaza bambaza ati isi wa mutipe twamucoma wajyaga gutuka nawe ngana ibyo byararangiye yansabye imbabazi byararangiye mucoma amidolari rimwe umva rero mu gitondo yagize gutya abaje kuri space yacu ubwo sinzi ibintu yaje aribaraguza mba nibutse ko mucoma yampaye idolari rimwe ini mucoma nyakuhambirwa wajyaga kumpa idolari rimwe kuko naramushatse ngo ndimusubize muhereze byibuze n'ibihumbi icumi ndamubura uri kumva noneho rero noneho mucoma ubwo rero baravuze oya ngo Brian ngo ngewe ngo ntabwo nashaka kuguhereza ngo idolari rimwe ngo nashakaga kuguhereza ngo amadolari ijana ngo ubwo nyine ngo byanciyeho ahashize akanya ngo ubwo niyo nari nsigaranye ariko mucoma ngubwo ngo ni umudiaspora aba yarikokereje ibyo ntibibaye ntibirangiye ibyo si ibya Brian ejo bundi mwabonye ukuntu yikomye igihe ngo banditse abandi we ntibamwandika
igihe cyandika inkuru igihe nanjye ndabizi neza ko kigira amakosa nanjye twejo bundi batwanditse inkuru barongera barayivugurura ariko reka nkubwire kuri mucoma nyagucomeko mutwe muri izinshuro nka 60 mucoma bajyaga kumwandika niwe wari nyiri igikorwa ngo yari kabandi bantu bari babashyizemo n'abatari banyiri igikorwa reka reka nago bose babashyizemo ntago bose babashyizemo harimo abatashyizemo igwa n'aba DJ nago bigeze babashyiramo harimo abantu bega izo ncandagari zose ntazo bashyizemo nyine ni kwa kundi ukora inkuru ukareba babandi nyine bateguye ikintu akaba ari bushyiramo ubwo rero mucoma ameze nk'uwo fite ihungabana n'ukuri ku Imana mucoma turi mu masengesho y'iminsi 40 ku rusengero ndeme nafatemo iminsi ibiri yo kugusengera wagihoniwe wakigoryiwe uri kumva ngusengere kuko mucoma afite indwara ubwo rero yahise azarahahamuka ngo nago bamwanditse reka nkubwize ukuri muri runo Rwanda nta muntu numwe winginga hit ujya kubona ukabona ikuguyeho from nowhere fa kuba gusa abantu bakwishimiye bagukunda ahubwo uragenda ukicara ugasenga Imana ikaguha igikundiro iyo ufite igikundiro ibintu byose biriko nta nubwo umuntu arindira kuvuga ngo arakwandika kuko ngo wabimwingigi upfa gukora akantu bakakwandika mucoma ko afite igikundiro iyo nyana yimbwa afite igikundiro igifite he gifite ariko Imana babarire kuvuga ngo nta gikundiro afite kuko niba gifite ababyeyi nyina aramukunda saramukunda izo ndaya wumva zimusakinga ziramukunda ariko reka nkubaze dumba umuntu w'umugabo wihagarika ahagaze atinyuka gute kuza akavuga ngo umuntu ahereze idolari rimwe ngo ni umuntu uba wabusakinze tujye tuvugishwe namwe ntimugashyigikira amakosa gudumba ese bariya abantu bose bakurikira mucoma bamufana njya kuko nsanga y'abantu benshi barimo baramufana mucoma ibihumbi 70 bimukurikirana kuki kuri Instagram ariko si ibihumbi 70 iyo akoze live abona abantu bangahe mubaze ntagabonaurese gatoya umbwiye ibihumbi 70 kugura abafollowers n'ibintu byoroshye iyo akoze buriya umuntu ufite abafollowers benshi ubibonera kuri live iyo akoze live nibwo ubona ko umuntu koko bamukurikira cyangwa batamukurikira icyo gihoni icyo kigo ry'uwo mutubu uwo mwobo iyo ukoze live ubona abantu bangahe utangiye kunkanga ndakubajije nyine abona abantu bangahe abona bake sawa rero abo bake rero nibo bakurikirana nde mucoma kandi nta kindi kintu abagiye kuvuga abagore n'ubu ufite imyaka ingahe abagore bafashe kirida bakanda ku mabya yawe wabaye iki ntagenze cya mucoma ko gishobora kuziruka mu gitondo ejo nacyo cyakwihaye ko zigifite umunwa reka rero nkutere sitori nuko njyewe nakijijwe nuko ngiye kubatizwa ceceka nkaba ntakivuga ariko mucoma ndashaka kuzamukorera space cita ntari hano nzazenguruka kwa cita njye kwa murungi ngende kuvuga ibintu icyo kigabo gikora n'abantu bose bakimenye ariko si ubundi ubwo naba ngiye kumuha hitiwe bahita bamumenya dizi umuntu w'umugabo avumba ibirori by'umugabo mugenzi we gute kandi ari umudiaspora mucoma ngo akumwajya kurara ibyo kurusha abantu ko avuze uretse gatoya ndakubwiye ngo njyewe njya mu birori natumiwemo iyo njyewe rwose sinshobora kujya mu kirori ntatumiwe nibibaho ntibinashoboka ariko cya mucoma erega ubwo bigeze kuri champagne nicyo kizamuye ibirahure bwa mbere ngo bagisukiremo nyagusukirwa amazi y'ibiziba narakubonye we oya nubwire ko umuntu wavumbye ariwe washyize igishekero cya mbere cya champagne hari mowete ceceka nkubwire abantu bari hari hafi ya bose ntago banywa inzoga ni gihe wari urimo wari uri kunywa iyo mowete nagiye ko nabona arambuye ikirahuri ndavuga ni uko bambwiye ko atatumiwe ariko kubera ko yaramaje kunsaba imbabazi ngira gasoni mpfa kumusukiramo kirahorobya mu gutaha cyagiye kibwerabwera umudiaspora ugenda na moto oya ntabwo agiye na moto yego wari uhari ariko mwari muri kumwe
cyangwa ninjye wamubonye ari kubwerabwera ngo arimo araza kureba ngo ntubanuza bagafaranga batanamushaka bose bari kumwikuraho ati nanjye ntabwo nzi ukuntu yageza bose bari bari muri sinarinzi ukuntu yageza pe situzi n'ukuntu yatugezemo ntawamutumiye reka reka ntawumuzi uyu muravuga topu jinzi cyangwa nicyo kibura buryo cyanyu ngo nimucoma nyagucome ku rwo rutwe rwe mu mwuga abagore bagutwaye iki umuntu abyuka kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere atuka abagore abagore bakugize gute niba warahuye n'umugore umwe akagukorera ibintu bibi aba umwe yega agatukisha bose ariko mucoma nimba warahuye n'umugore akakuzajya kudiha ijoro ryose ntabwo wabikorewe n'abagore bose wiza gutura agahinda kawe rero buri mugore wese buri ubyuka kuva mu gitondo kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere utuka abagore abagore nyoko wakubyeye ntabwo ari umugore nta n'ugusobora no kubaha byibuze uvuge ati mama yari umugore reka byibuze mbyubahira ibi ngibi cyo nzi ko mucoma abagore bamukunda ubwo nibyo nyine akubwira sinzi ubwo nibyo akubwira uyu murebye ubona nta mugore wamukunda aramukunda si umuntu w'umudiyasipora ucyambara inkweto zino nkweto abantu bajyana muri jimu akazizana muri kirabu koko uwo mudiyasipora ariko abadiyasipora namwe rero murantuburi oya ariko akuburiya urabizi ko njyaga niyambarira godasi ntuza yanjye ni wowe nyine oya shadumba wowe ntugafate ibintu byawe ngo bigeranye n'icyo kibura buryo cy'ikigoryi ntugafate ibintu byawe ikintu cy'ikigabo kidasira niba ndimo ndabeshya nazane niba iki kivanga kijya ahangana inyuma ko kitahagiye njyewe ndatanga amafaranga mucoma naza akerekana yuko asiramu yahangaha njyewe mumfite amafaranga erega ni nka godifaza nawe nasiramu bose ni bamwe kibura buryo ikintu cy'ikigabo gifite imyaka ingana gutyo kikicara kidasiramuye kikaza mu bagabo bavuga nacyo kikavuga itunda kuvumye ni saa munani na mirongo itanu niwe wakikorye ariko shaho mucoma nagufata buriyani mucoma nagufata oya reka ibyo bintu by'ubugamba byo kuzajya mubwira umuntu ngo nagufata tuzahure live ambwire duhagarare irayibu tuyikorere no mucoma ibintu yagukorera abikorera ndetse kereka ntaramunyujijemo amaso yawe nyine azaza ntuke azaza avuge ngo eee buriyani ubu sasongera kuvuga ngo ikira mucoma ntabwo azi gutukana mucoma afite utugambo dusesereza azavuga ngo iki none hazavuga se ngo ngukira ngo nteye nk'icupa utugambo dusesereza iyi nyine none hazavuga ko nteye nk'icupa ryabaye iki mucyo batinya ko yise godifaza ngo godimaza ngo nagiye ngo kuri twita ngo ya godimaza ngo umwe bita ngo godimaza ngo godimaza nyine umva nkubwire nyine umucoma we ni ukuza akitukanira agatukana nyine akaza agatuka abantu nyine nibyo ngibyo hari ikindi kintu mumuziho dumba uyu munota umuhanzi ashobora gusohora indirimbo akakubwira ati du babare uze kumpostingira cyangwa se uze kuza kumufata amavidewo yabo uri gusubiramo indirimbo zabo ibyo mbwira ikintu umucoma amariye sosiyete y'u Rwanda mbabarira umbwire nk'ikintu kimwe ntumbwire bibiri umbwire kimwe cyonyine mucoma yakoze korabo na deben yakoze noneho nganyumvira nk'ibintu mumbwiye ntubizi ntabyuzi ntabwo simbizi nabyo imbere y'imana nibwo nkibyumva simbizi ntabwo muzi indirimbo ya mucoma iyo korabo se none se niba ari umuhanzi kubera icyo agenda bakandika abandi we niba mwandika arazirike sinzi niyo niyo mpamvu yatomba mucoma nk'ubu ngubu ejo bundi numvise indirimbo yari niba yarayisohoye ejo bundi nabonye hari umwana dukorana muri kigali foni siketi bari kumwe kiri kuyisubiramo maze rero reka rero nkubwire uru runtu ubanza ari n'ururemba
reka nkutere story uziko hari aka video kari kuri kuri page iwe muze kujya kukareba hari hari igikobwa dukorana muri Kigali Phone Skate kijya kibyibushye noneho rero eh ahubwo ndi kugenda nkuvumbura buso Aiwe mana we noneho ako ka video urabona kwa kundi nyine iyo uri kuririmbana n'umukobwa uri kumwegera kiba kiri kumukoraho nk'ikirwaya kiri gufatwa n'amajanyaraze kigahita cyegera yo kigasubira inyuma aho yari kubiki kintu n'ikizima kubeshya niba ugende uraza kuyibona buriya reka nkubwire abantu b'ibiremba niba usanga kenshi bakunda kwivugishwa ngo ngiye nk'uyu mwana ngo namurongora ngo ngiye ngaraza ngakanga harya yavuze ngo ni ukumusakinga ibyo bintu byose umuntu muzima ukora ibyo bintu ntashobora kubivuga ariko umuntu wese w'ikiremba aba bivuga kugira ngo mukinye ako se kubyo twivugiye ngaho kuri space uzavuga iki guma hangaha umva ibaze kubwo ndi muri buno bugambo mu gitondo saa 12 ngomba kuba ngiye mu kazi ariko se kutaki kusigaye uguruka kuri kusigaye uri nyasto kusigaye uguruka ko nta n'ikigutangira Godimada ushobora kuba uvuye Godimada na kaceze ariko se uranyita Godimada gute waretse urashaka ngo nzagufa ko nta gufatanya na ntuna mucoma wanditse so ko mucoma we yavuze ngo tukwite Godimada nawe ukunda gucana umuriro nari ndimo guferesita nari ndimo kureba ntuza nari ndi kureba video y'umukobwa wanjye agiye mu Bwongereza muri Oxford arahatwika koko ntuza Juri ese Godifa ko naherutse nganjaje yaraguhita ibyarangiye anjiyaje anzanira bushari na bitwe ibintu bankuriye ntabwo ari iby'u Rwanda umubwire babiri kodize basi tubyumve ndabizi ko bago iri kode ariko ibintu bankureye baje bandimira hitaka ariko ndabarwanya urumva ushari ndamubaza ni gute ushobora gukora stage ifite abantu 10 ngo hagahamirwa ngo abantu 13 twari bari kuri stage ngo twari muri expo ngo ariko ngo abantu 13 ngo bibyo ko batwishye amafaranga yabo ushari ya aje aramburanya ambwira ukuntu abantu 13 ari abadiaspora amafaranga yabaremereye kurusha imbaga y'abanyarwanda bari mu gihugu ndumirwa nibyo arangije ati aba bantu mwibyo ko bagiye kwatemera ibiti muri snow rero bo baje baramburanya none ngo niba ari Dr. Nganji we ararakara arantuka bushari ararakara ariko abona ntabwo biza gukunda araza cyo bugufi turaganira atari ko rero ntago mutwubaka ati kankubaze ati justify ndi maze igihe kingana iki yigeze ibona visa abatipe baramwambara ati bushari successful yawe achievement yawe ni visa baramushumika ati rengana we na ministre bushari ni umusazi kuri isi imana arabona ariko byarangiye tubemeye tuganiye bigenze neza bitwe ntabwo nigeze namwangiye kuvuga bitwe sinari kuvugana ikintu nawe utaraza kuzaba bazinavuga niki na bitray ntacyo bitray atarasibira indirimbo yandi yankozeho ntacyo navugana na bitray ndabarahiye indirimbo yagukozeho ubahe ntabwo uzi guko rero bifada bitray yaranyesuye yankozeho indirimbo ayitinyanga niyo atangiye kumwita ngo Godifaka umuginga ntumva nta kindi mu magambo yose yakoresheje nta kibazo yarandisinze ariko anyita ngo ndi inyangarwanda uyu munsi ari genge akanguka akabona ndiyo reka nkubwire Godfa reka nkubwize ukuri ni ukuri bushari mani bushari aratandukanye ni ukuri kandi mani bushari aratandukanye rwose no kuba njyewe buriya no kuba ahubwo ko ngaruse mucoma mukuru wamuvuyeho va ku mubyindi wimbwira amabyi ndagusatse mbega umubyindi buriya byari bikwiye koko mbabarira reka nagiye nubwo haba hasigaye umugabo umwe akaba ari mucoma mucoma byarabana beza n'akariya kantu k'agashita afite mbona katana ariwo kataneye ubundi se ubuyamaririke mucoma afite urwoga amabondo buriya ayiwe barakubeshye nyabusa yaje akabanza akakwereka karakarizo ke katana kasi itunda kuvumya nanone ni saa cyenda
ariko bwe bwe kivuma abantu kandi nokavuma abantu ino ukavuma kuri kivuma abantu manje ndamuvuma nkamubwira n'isaha muvumiye aho abayanzengereje ngo ndakuvumye kugusabana n'izana n'injoro mu n'ibinoti 50 what the fuck as umusilamu nuza shira ariko nanone rero dumba reka nkubwire ndabizi neza yuko abantu bari aha hafi ya bose ari aba diaspora nukuri ko imana mwa aba diaspora mwe namwe mujye mwigaya cyane cyane diaspora mu Bufaransa niba basireka tureke bushari na bitrader ariko se nta nubwo mushaka no kugirira imwe na company iba yateguye mushaka no kugirira impuwe company yishyuriye itike y'indege yishyuriye itike y'indege abahanzi byibuza muvuga ati reka tujye kubashyigikira none se nimudashyigikira kandi mu Bufaransa huzuye y'abanyarwanda huzuye y'abanyarwanda huzuye y'abanyarwanda ariko vraiment abana baze kuririmba babure kuza kubashyigikira kweri aho nihe namwe mama mubashyigikira aho nihe mu Bufaransa niho bagiye kuririmbira ese njyewe cyo manshaka kumenya uyo nawe uravuze usubuziki none se reka nkubaze wowe niba warabonye ukuntu bari abatipe bigaragaje ku kibuga cy'indege bakimara kugerayo bari abantu washi ukuba bigaragaje nabi none siko sari kugaragaza umwana wakohereza umwana wawe ngo ajye kureba bari abatipe n'ukuntu wababonye wenda nabo bakoze ikosa ryo kunywa itabi aricyo aribwo bakigera cyo kintu cya mbere bahise bakora ariko ninde wabashyize kuri kamera kwanza ni Moses Je bintu ko mutwako twumwe tutabimenya ariko maze iminsi ndi mu biti ndakubwira ibintu bara batipe bakoze nababajije no ndumba kankwereka ifoto uze kuri ibifoto na postings ifoto abantu 13 nakabebe kamwe ariko icyo ntabwo ari ikibazo cy'abastara abastari bifata ubwo bashaka ariko umuntu wabatwaye ashaka kubakoreshamo business rwo umustari ni umustari bro agomba kumenya abantu niba bageze hari yagomba kubafata gute ni bagomba kuba kuri kamera muri uwo mwanya agomba kubi trackinga byose erega no kuza ukazana abantu ukabaha amafaranga wazi ukabakoresha ukabashyira hari abagakorera abantu 15 buri muri urabakura wo valeri bageze igosa ntabwo nza kwemeranya nawe abagabo ntabwo ari abana bato bageze ku kibuga cy'indege ikintu cyane Ya hano muri Canada tuba turi kumwe na bake n'isoro na bantu z'amani tu bo bageze kuri yarazi umva bageze ku kibuga cy'indege bahita bifata amafoto batashyira bayashyira kuri platform zabo ariko uyu kurebye ukuntu bari bameze neza ni nka itifada iri gutera abanyayisira amabuye kwa kuri itifada iyo yaraka itera abanyayisira amabuye ukuntu baba bameze niko bushare na pitch bameze imbere ku kibuga cy'indege mugende muri bari abatipe ndabazi mani barumva iyo ari umuntu wabarabuye barabimenya tubamenya ibyo bakora ariko reka mbabwire mbonye umuntu hano ubinyandikiye mpita mbyibuka uzi ukuntu abarundi hariya bakundirana uzi ngo umurundi wabo yagiye y'ibintu bamukorera mana abarundi nabonye abantu bakundirana umurundi ngageze ngo muri bamukubise visa ya Schengen ngageze mu Bubiligi ngagiye gukora show barahura uzi badabuje byonyine badabuje mwapiza ya Philip Peter yazimirije ariko abanyarwanda mani ibaze ko niyo muri iyo mani iburayi bababwira ngo kuki abanyarwanda nta rukundo mugira ngo kuki mudakundira n'ugasanga sho y'abanyarwanda yuzuyemo abarundi gusa vrema erega ndabivuga hano abantu bakambwe ngo duma ngo wangu Rwanda ngo ugira iki kubaha example bagahita babyanga mani niba babushara riri mu bwo bwa dramati uzi ba dramati amasho bari gukubita yo mana abarundi bagira ariko zereka reka ko mutangiye kwataka ba diaspora ejo bundi bitrain yajanye na ntuza na Davis D ibutare ntibaririmbye umusekirite ntibaririmbye umusekirite ko tagiye yo kandi na mugiye kwifatira ku gahanga aba diaspora ngo ntago bagiye mu gitaramo ejo bundi bahintuza bajibutare muri universite byagenze bite wigenda garuka dumba byagenze gute ibaririmbiye umusekirite none se kankubaze none ngo mugiye kwifatira ngo bajyanswe ngo ntago bashyigikira ko yagiye butare ni bande bagiye yo Brian nsubiza ko mani bibintu rero nawe kandi kudusebya ibintu bitangiye birimo birasebya industry yose none se uturege ibyo none se kankubaze none se ko Bruce Melody na Element bagiye mu bwongereza bwamaze kwimuka nta muzungu kibamo ko narege mu gitaramo nkasanga nabirabura gusa nje baranarinzi ngo bari Nigerian uyu munsi ni ko bari muri ntuzi
twabonye hano abantu ni gute igitaramo kiza gitaramo ko cyakimeze nka forode twabonye abantu babirabura gusa ubu ngubu babuze nibaze bari mu Bwongereza bari fude twakori mu gifaransa arimo amagambo make ya dumba yadusobanuriye ko abugurukundo ko nta bantu twabonye Web Rose Melody na 155 agacano ka 155 akagiye kumuzimya asigaye akorera bo kiganiro kikarebwa n'abantu 20 ubusinzi n'ibintu barimo barakora umuntu ndimo ndafana mu uyu mugi wa Kigali ni umuntu umwe witwa Element wenyine we muhanzi ubu ndi kwifana ni ruhagaze neza ubwo Brian sinzi cyo bapfuye na cya Bruce Melody sinzi byo mu Bruce Melody reka nkubwize ukuri uko biri kose ngiyewe ntabwo ngiye sifanaga yera ariko Bruce Melody ndamufana nzamugwa inyuma nta ibihangano bye ni umuhanzi dutegereje Soweto niba ari Soweto niba ari Sow oya kagacano ka abo ka 155 kagiye kubazimye nabonye mwabonye video no kuri indirimbo ya Bene ariko icyo indirimbo yabandi ese wabonye so buje kuri indirimbo yabandi ariko yica shaje koza mama ndumba turagutumye ugende ubwire so buja nareke kwica indirimbo ya Tayiga ibi bintu niho hotera rishingiye mu guharabika indirimbo yabandi oya ariko wasanga ariko akundi nga gayere nka lyrics y'indirimbo batayiza ariko ayikunda wenda ariko atayiza oya gayere ababikoze mpaka kubera ziko nubundi badakundana akavuga ati kamke abonye gayere bigeze mu dumba bibaye sose gayere yikabisha ariko se ngiye mfite ikibazo kiramani ya duhostins ariko yumiwe kira ariko kira nawe ufite ibibazo reba dumba reba Brian reba Godfather yewe nawe ni bikindoje nk'imineke kiramani arasubira yabwire umugore we ngo rigaba na hostins abastari none se sibigira ngarabeshya bihano waryamishije ku manywa niyo ndyamye mu mwambura ibi ubona ustinza abastari umugore wanjye ndirebera kiramani n'umugore we bari kwikinira amaplanka famiye yishimye mu iki gihugu ndakubwiye ni famiye ya kiramani na sheriwe icyama nanjye nkagibona kakobwa mbanza gucumita imyaka 15 kakazanyemerera mu nyuma kagakubuka kudumba ushaka gukora ubukwe se du none ariko kuri ako kadanabonye buriya ndaza nayo ibitya mama horo wowe ariko iriya nda barayikopa ako abriya wariye nkagenda muri DM kanyereka nkakwereka buriya wabukoze iyo tuzamubona niba ari ufite umuntu wabukoze tuzamubona neza yaranyitondeye kabisa yarakwitondeye aragucunga kabisa yaragusenya kongera kuba yaramukubihije kinyuze kuba mukemesheje kupombe nasetse shawe wibigiwe wagira ngo bamucishije hito kinyuze bamukoreye operasiyo y'irukanka yaragiye muri kandi ngo bamukoreye muri Amerika ukajya kumva ikindi kirimo kiramwe ngo ariko bwe niba mubajya hari Kanombe niba bamukoreye abakaritatsi basigaye bari abanyarugumo babi cyane muri Amerika ariko mani ni sawa none se mbamushaka ariko rero yabwiye ko batigeze reka nze musabe ikintu musigaje gukora yababwiye ko batigeze bamukorera surgery sinzi impamvu bamuye umushinga bamukasemo ibinoza bamukuruyemo ibinure we ntabwo bamukase umva Brian babere rugende ikibuno bagisenge bongere bacyubake nicyo gisigaye inde ariko rero reka nkubwire Godfa ngira ngo uhora mbona mu bipanaro no mu bikabutura ntago ngiye urambona pe ambarakabumbamagara ugiye kumazi tukurebe ambarakabumbamagara ugiye kuri pisine humura erega nge ndacyarwaye ntago ndayeho ushyireho n'agasore oya
Nibizajya bigera kuri mucoma Imana igiye imbabaramo nk'iminota nk'ibiri umuhibye oya niba nta kintu bizaguhindura ku myitwarire yawe nta oya cyo koza reka babwiza kuri oya Godfather ngiye kubatizwa naretse ibintu by'inzoga maze kuva no mwaka watangiye Brianna kankubwira ikintu kimwe baravuga ngo nta muntu w'igikinyabupfura n'igifaransa kuze ntibishoboka oya barakubeshye rero ngewe suko niba igifaransa ikinyabupfura n'imibare ntabwo byigurengeje imyaka 25 uribagirwa zawumve se ngewe naretse inzoga kuva no mwaka watangira kandi uko ntabwo inzoga ari ikibazo izo ngizo ni turavuga imyitwarire gusambana ntereka ku ruhande ntabwo byakuguzikinisha ibyo ndi kuko nago nge nago nakikinisha se gute inyana zimbwa zimeze nka mucoma zuzuye ihana ikigali zingana ariko ntabwo byo bintu ari saho byo gutukabagabo yihorera ariko mucoma ariko sha wabyoriye ukuntu yatwiherereyeho mucoma ari kuguza ibintu ngo yifashe yaducunze tutahari nta muntu n'umwe uri kure ngo ya Godimaza mutabare reka Godimaza ariko nje urabizi ntabwo ndumva ntabwo nje nyatsubirizaho nje ngo gitumo ndamutegereza ne yamameza ngahe ndamutegereza nka mukira ahantu heza hirengeye pamukubita adasubiza dukomeze abantu bose muguma mumbaza ngo nagiye gukwikoresha ntago ngewe nigeze njya kwikoresha enda baraye ahubwo oya ntago bigeze bayikora nuko ahubwo maze igende kuri regime ikindi kandi niyi mibiryo cyane ntabwo ibiryo ubyiyimye ndayaza tukabona ibicece tukabonamo n'imikoki ntago twaburiya mu kwona nari mfite indije imbere ntago gasubira inyuma ngo igaruke kabe kari fiti kuriya twakabonye nambara sentire ariko se rekamaze kwibagisha n'ibintu tugomba kwakira mu buzima bwacu n'ibintu bisanzwe ariko mana kwibagisha ariko bro ubuzi kwibagisha hano mu Rwanda kari miliyoni 5 ayo mafaranga azanye nayakura ufite imodoka miliyoni 20 none se ibyo by'imodoka ubu ariko mureka rero mbabwire dumba dore n'ubundi nta kintu umfashije nta n'ikimariye dumba nshakira umugabo ikiye brand sinshobora kugushakira umugabo kwiriya ndanabonye nyange niyo nifuza ariko god ariko Brianne yitega nkubazi kwabagabo turabihanduza cumu umugabo apfukamye akakwambika impeta ariko ndumva nyamaze ni reka nkubwize ukuri niyo twabona umugabo umeze nka kiramani muri Real Life oya kiramani imana aratandukanye we imana cyokoza kiramani muri yaktinga niyo twaba dufite umugabo umeze nka kiramani kuri ameza ariko muri Real Life ameze nk'uri kiramani tureba ukina n'ashaka mapinuka yane kuko atanyemera kwemera ariko wa muniga ni nkari umugore wa kiramate ni mu rushu bwiza hani kigali oya twakumvikana mune yaba ari umugabo nyine w'umunyamahane umeze nka kiramani muri ariko nyamaze rero ngewe nuko mutabizi n'ukuri mu buzima bwanjye busanzwe abantu benshi bibaza yuko ngewe meze kuri akuntu ngiye mbameze ngo kuri social media ariko mu buzima bwanjye siko busanzwe siko meze mu buzima bwanjye busanzwe ikintu cya mbere ndi umuntu ugira isoni nyinshi cyane uburyo wasanga umugabo ari kurongora umukobwa wundi ukagira isoni harya amageragere iyo utwitse umuntu bagukatira imyaka inga hata Buriya ubwo ngiye nawe nituziranye turaziranye ngaho oya ariko wowe uri inshuti yanjye ariko mu buzima busanzwe mani ku bandi bantu ngewe ngira isoni dumba yagiriye Brianne irari yamugiriye irari sinzira muri kubibona
reka da ariko du mbabara tuzakora live nukuri noneho harimo harabona nambaye na neza kugira ngo uwo munsi nzahave nabonyeshe tuzayikoresheri tuzayikore oya se nago ndi sheri wawe du have hafi ubu ngubu inurije ibiciro munda ariko buya reka nkubwire abagabo twese turi bamwe ushobora kunde kugafata ikindi arimbwa kundusha ariko nk'ubu nkagwa ku mugabo ngasanga ni muco mamana abagabo twese turi bamwe ibigore niho bibera ibicucu kire kumwe kigafata ubundi kikibaza ngo cyakoze dire dore hano abantu bari kunyarikira ngo cya Brianne ngo burya ngo Brianne ngo ni umugore nese ndiki nese marimo mubona ngende umugabo erega impamvu nukora ko nambara imyenda nk'iy'abagabo nuko nambara imyenda nk'iy'abahungu ariko njyewe ndi umukobwa kandi rwose ntegereje ubwiza bwa Yesu nkazabona umugabo tukarushinga tugakora mariage nkamutunga nako akantunga tugatungana nako nibavuga ngo uri umutinga none ugiye kurya abana mana we nge nago naba umuti ariko sereka nkubaze ko yikise ndinda mani nge nago naba umutinganyi kubera ikise mba umutinganyi ariko se kuki abantu benshi bambona mu butinganyi koko none umutinga ntabwo yakwiga ajya kwibagisha iriya nda nimba ari kuri iyo yabaye none se ubundi waha none ntabwo bikigezweho bya bintu byo kumugabo oya bya bintu bya Brianne yabaga umugabo nyine yigira uyu mugabo ubu ngubu ubwana bw'ubutinganyi bwose buba buri sex bwose bwirya buri sex ndumba Brianne abaye n'umutinganyi yaba ari utera sibyo kumbora yigira nk'umugabo afata umwanya wo kujya kwibagisha ngo yigire akabibi kuriya mukunda nyine byarashize byavuye kuri top wowe ndimo ndakubwira ibintu bigezweho birya bintu byo ariko duro none se dure ka rero ngutere stories nge sureba sinshobora kwambara ikanzu n'ubundi mu buzima bwanjye busanzwe ntabwo nakambara utuntu tunyegereye tugaragaza uko nteye wapipe n'ubundi uzahora umbona muri biriya bipantaro uzahora umbona muri biriya bitisheti uzahora umbona mu bintu byanjye n'ubundi sanzwe niyambari rero mani nago ibyo by'ubutinganyi ariko se ubundi naba ndiwe nk'umuntu uri kubyandika muri komenti wamaye mushiki wawe araza arakubwira ati koko nibyo nyoko yaje kundebaza guha ubuhamya we guma guma vuga kuzabona impapuro hano dumba njyewe mbaye ndi nawe naba njyewe ndya ibyana byiza cyane birenze na nyagasozi na nakiteza mbaye koko ubu hari nk'icyana kikiyeho muri comment arakibona ariko njyewe dumba sheri wanjye abasheri banjye dumba ari mu Rwanda yarababonye nari mbazi abasheri ba Brianne bose nari mbazi hari n'icyana cyamuriye ndeba babatipe yari depression yo guterago mfite agatipe dukunda nakitwa Cartere man kandi nakagiye mana ngo fite ngati oya nuko ari agatoso kameze nka mucoma reka ntongera gucumura oya mani ni umuniga wanjye niwe dukundana mani yitwa Cartere nyine ari shauri confused mu buzima ntakiri n'abari byaramucaze nk'ubu hari icyana gikiyeho ahita aravuga ngo ndimo ndihakanye ngo njye ndiwe ngo njye amani ntago nta mpamvu ariko reka nkubaze du ubu ngubu yaba koko ndiwe wenda ubu ngubu hakagira nk'umuntu uba ufite nk'akavideo kanjye cyangwa afite nk'ifoto yanjye ubu nari kuba narabakize niwe ari kuba baragakize hanze ushyize hanze ntitwabushyize hanze urabwibagiwe wiyumvira nizo nabaga ndimo ndibyinira muri club bisanzwe ariko se njya mbona abandi bakobwa ikintu cyitwa mbanga gushika mbanga ni ibintu ba godfather bakora muri Congo umwana wamushyitse mbanga bro kiramutirikwa se kubera icyo abandi bakobwa iyo barimo barabyina nabitaba ikibazo ariko wenda byaba ari nkanjye bikabiriramibyinire wari urimo kubyina yari yuzuye irari nanjye kuva icyo gihe mubivugaho nahise ndahira ko ntazongera njyewe nkunda gukora ibyo abafana bakunda bashaka nanjye muzayigishe gukora
by'abafana bakunda biragoye niberere nka Kiramari Kiramari nawe yaraza abafana barambwiye ngo bakinze ngo nurongore aha ariko umugore ni umugisha Kiramari afite umugore witonda umugore umwuba umugore ukunda imana mana ikindi afite n'ababebe beza mana Kira uje ushima imana numara gushima imana umpe n'ibihumbi 10 buri munsi kuzaje ushima imana ubikire ariko adu ukuntu narabatunguye none nzongera mbatungure ushuti yanjye ese Kira kutabyara undi mwana wa gatatu ngo bigibugira muiki kubuke bwayamaze siko biri kuvuga ariko bayamaze ariko baya ariko rero abanyarwanda barantangaza ubu nabuze ikintu kizabanyura umuntu agiye mu Kiramari ari mu bantu bakoze ubukwe mu iki gihugu ubwo bukwe nabubara ni nk'ubukwe butanu kwakunda uvuga tubu bukwe ni bwa ubukwe butanu bw'intangarugero abantu barariye barariye nakubitanye n'umuntu yashyize hidegede na voka na mayoneze ndavuga uyu ahantu ari bunnye haracuwambaye asa umuntu uri kuvuga icyamunyereka mani uwo muntu naramubonye yanciye imbere ndavuga mana kwa Kiramari abantu barariye ngira ngo n'ibiryo byagezeho birabananira banabisubizayo nonese iyo abantu bagiye mu bukwe ntibarye bataha bavuga yuko ubwo bukwe ari fake nta kintu cyabaye niyo bajemo bakarya waje no muri afatati yanjye iyo ugabe yari imeze muri afateri mana we abantu barariye batekaga baguma bateka abantu barariye pe none iyo ngo yari afateri none abantu bambwiye ukuntu ngo mwamaze ngo wabarishije sho mpaka bamaze icyumweru hariya barya banywa bahaga paka none n'inzoga nzizihira abaturage bo muri iyo karitsiye mana yanjye wallahi se mana ariko abantu nyine ntago bashima iyo umuntu atashye ibirori agataha atariye agenda avuga ngo buriya bukwe nubwo abatindi nubwo abakene nta kintu cyari kirimo umuntu yaza ahantu ari ibintu ngo umuntu yasesaguye nuse umuntu azakora ibintu bimeze gute nta kintu yashimisha abantu bareke nabonye basigaye bafata n'amatafari bakayanshiraho ngo aha nariba ariko mani icyangombwa nibyo ndirira bajya bavuga nyine ngo umuntu nta kintu wamukorera ngo anyurwe nyine uretse nyine ubusamana ngiye sinzi ari igihe njya ngera nkavuga ariko nk'iyo abantu bari maze iminsi bari kumvuga ibintu bitari byiza nkavuga ariko mana wambabariye basukanye igisha ukuntu aba bantu nakora ibintu bashaka byiza bashaka nyine ibyo wifuza bakeneye akaba ari byo nkora ariko nanone nabona n'ubundi nabyo ngiye kubikora nkabona n'ubundi nabyo ntibibanyuze ntibibashimishije rero ugahitamo kubireka yo kwiryamira ndabwije genda yes turi muri Global Link Education Services mumaze kumenyera yuko nyine ari ya company ifasha abanyeshuri kujya kwiga hanze nandi bakene serivisi zigiye zitandukanye zo kwiga hanze turi mu kwezi kwa gatanu ubwo nabasuraga ni aho bamaze kohereza abanyeshuri bagiye batandukanye muri March Intake bamwe bamaze kugera muri China ndetse mu bindi bihugu bigiye bitandukanye uyu munsi yari kwitegurwa September Intake cyangwa se n'izindi zitandukanye niyo mpamvu nayegereye umwe mu bari muri Global Link Education Services ngo tubwire imyiteguro igeze ku banyeshuri cyane ko turi no mumera z'umwaka w'amashuri usoza amashuri yaba yisumbuye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'andi atandukanye muri rusange ese specialite iriho ubu ngubu ni iyihe ku buryo umwana cyangwa se n'umubyeyi wifuza kohereza umwana we kujya kwiga mu mahanga yaba akeneye kuba interesse mu kohereza uwo mwana muri izo gahunda zigiye zitandukanye n'ubundi muri rusange ni Gilbert n'ubundi ndakwakiriye Gilbert umeze fresh uri amahoro meze neza Romeo nawe ni amahoro ndashima Imana iminsi myinshi iminsi yari itambutse ari myinshi tudaherukana akazi kabaye kenshi abana kubashakira ibyangombwa wowe urabizi ziba ari gahunda nyinshi ariko twabuze reka twongere tuganire twibutse abantu ko gahunda zigikomeje yego amakuru ki muri Grace ya muri Grace turaho twenyine akazi kacu nyine no gufasha abanyeshuri kujya kwiga hanze
mu minsi ishize twakoraga match intake twarimo dufasha abana bifuza kujya kwiga mu bihugu bigiye bitandukanye by'umwihariko igihugu cy'Ubushinwa. Mu kwezi gutambutse kwa gatatu wenda abantu bakurikira imbuga nkoranyambaga zacu bagiye babibona, baba no mu ma group agiye atandukanye duhuriramo ya Grace kuri WhatsApp ndetse n'ahandi. Twohereje abana barenga 48 ni mibare ni 48 gutyo bajye kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa muri bachelor na masters ndetse na PhD. Aho ngaho na ma full scholarship. Yego. Ni full scholarship bagiye kwiga mu mafakulti agiye atandukanye. Hari abo twohereje mu bijyanye n'ubuvuzi, pharmacy, nursing ndetse na medicine. Hari abo twohereje mu ma engineering, civil engineering, mining engineering ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Gusa tugira n'ama courses ya business. Hari abo twajyanye kwiga international economics and trade ndetse na business management. Na mafakulti agiye atandukanye twari dufite, ariko bose baragiye. Ubu ngubu none turi gukora kuri September intake mu mezi ari imbere turi kwitegura no kohereza abana. Yego. Ijambo rikunda kwibanda cyane mu banyeshuri ni igihugu cyitwa Ubushinwa. Hari n'abatekereza ko mufasha abanyeshuri kubona scholarship mu gihugu cy'Ubushinwa gusa kubera ko ahandi dukunda kuvuga cyane igihugu cy'Ubushinwa kubera iki Ubushinwa cyane ariko bakunda guhitamo. Ese ahandi mukoranaho ni hehe, ko bigenda bite? Mbo mbere na mbere icyo navuga, twebwe turi ikigo gifasha abantu. Rero abakiriya bacu nibo bagena aho dukorera cyane. Yeah. Kuko niba dufite abakiriya usanga abakiriya bacu abeshi nibo bahitamo cyase nibo batugenera aho twavuga duhita tugira imikorere cyane. Yeah. Dufite ibihugu bigiye bitandukanye, twe nago dukorera igihugu kimwe gusa, wenda nabinyuramo. Dufite Poland, dufite Germany, turafite Spain, turafite Belarus, dufite Singapore, dufite Finland, turafite n'ibindi bihugu byinshi n'Uburusiya, Ubwongereza, Amerika na Canada. Yeah. Ari n'Ubushinwa nyirizina ndetse no mu Buhinde. Yeah. Ariko mu Bushinwa hari umwihariko hari. Mm-hmm. Umwihariko ni mu Bushinwa batanga full funded scholarship. Aho umunyeshuri yigira ubuntu. Ya urabibona ko na hano mu Rwanda tujya tugira wenda ukumva ngo umwana yabonye buruse akajya wenda kwiga muri kaminuza ya leta ku buntu. Na hano mu Bushinwa rero amakaminuza adafitanye nayo amasezerano na amakaminuza ya leta ya guverinoma ya kiriya gihugu, abanyeshuri bacu twoherezayo baragenda bakiga ku buntu. Bahabwa buri kimwe cyose. Yego. Ari icyo ngicyo full funded scholarship. Amasezerano dufitanye nabo nayo makaminuza nayo kubashakira abanyeshuri baturutse hano mu gihugu cy'u Rwanda, mm-hmm, bakajya kwigayo babamenyera buri kimwe cyose, mm-hmm, ari byo twita buruse cyase full funded scholarship. Yego. Ibyo rero nibyo biza bigatuma twibanda ku Bushinwa cyane, kuko abakiriya bacu cyangwa se abanyarwanda badukurikira bose yaje hano ukamuha ama offers dufite, wenda uri buze kuganira na customer service bakubwire wenda ni na offers tugiye dufite. Yego. Usanga umunyeshuri wese ahise avuga ati mume mu gihugu cy'Ubushinwa ndumva ariho hafavoreza, niho bitagoye, niho nyine agahita yumva nibyo bimworoheye cyane. Rero ibyo bigahita bituma abana benshi tugira mu mwaka ariho babahitamo kujya kwiga. Yego. Buse tumenyereye ko iyo umuntu amaze kwiga bagakora hari ukuntu agenda yishyura amafaranga aba yara inguzanyo yahawe mu gihe amaze kubona uburyo bw'imikorere. Nibaza nti si igihombo kuba uzajya kwishyura amafaranga y'inguzanyo uyishyura imahanga, ntibakwigumira inaha? Oya, nta muntu twishyuza. Nago abanyeshuri twohereza mu gihugu cy'Ubushinwa nago babagiye kwiga ku nguzanyo, mm-hmm, mbisubiremo ntago ari inguzanyo, nta masezerano namwe asinya ay'inguzanyo. Agiye kwiga kubera full funded scholarship. Mm-hmm. Ni scholarship ziba zigiye kuba covered na government ya China. Yego. Yo mu mikoranire myiza ifitanye na leta yacu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mm. Bo bafitanye imikoranire myiza, iyo mikoranire noneho niyo iva mu rwego wenda za politiki ikaza no mu burezi. Yego. Rero iyo mikoranire iza mu burezi igatuma abanyeshuri b'abanyarwanda bajya kwiga mu Bushinwa bemererwa kwiga ku buntu, ku bintu bitazagira izindi nkurikizi, nta yandi mafaranga umunyeshuri abazasabwa. Bitandukanye na n'izindi buruse abantu baba menyereye, ngiyo ubonye akazi urishyura hariyaho ni ukwiga ku buntu, nta nkurikizi, nta nguzanyo, nta kwishyura mu nyuma biba bizigera bibaho. Yego. Ubwo duherukana mwari mufite offer
inafasha abanyeshuri bamwe na bamwe sinzi rimwe rimwe cyangwa ari bose kuba babona amadorari 300 azajya batunga buri kwezi mu gihe bari ku ishuri biracyariho byarahagaze byo biteye bite uri kumbaza ku cya stipend stipend ni amafaranga agenerwa umunyeshuri yo kumutunga ku kwezi yego nibyo wahawe ishuri wahawe aho kuba ariko se noneho imibereho bimeze bite kuri ayo mafaranga rero bigenda bitandukana cyase ntagara ayo madorari 300 gusa hari nababona amadorari aringa n'igihumbi umuntu wa PhD naga amadorari yemererwa angana n'umwana ugiye kwiga muri bachelor's so naho ngo bitandukanira ayo mafaranga aracyahari wowe bijyanye n'amanota meza nanone ugiye ufite aguhesha amafaranga menshi amanota yuje gukora application hano iyo ufite amanota meza cyane bituma nayo mafaranga yaba meza kurushaho ndetse n'umwaka wa mbere ushaka kwiga ubona make watsinda neza mu mwaka wa kabiri bikagenda bizamuka yego umunyeshuri nyine uko agenda yevalua ni nabo niko bakora nyuma mu mwaka urangiye nabyita deliberation bakabaga bati ese umunyeshuri yitwaye gute tukamugenera andi mafaranga ariko icyo navuga cyo aracyahari ndetse araniyongera yego hari uburyo mufashamo umunyeshuri uri ku ishuri mu gihe atari mu masaha yo kwiga akaba yabona utundi turimo yakora tw'amaboko twamutunga Part-time job yego turazigira cyane tumaze kuba company imaze imyaka irenga 7 ifasha abanyeshuri kujya kwiga byumvikana yuko tuba dufite aba ambassadors anose agiye hatandukanye abo banyeshuri tujyana muri ayo makaminuza iyo umunyeshuri agiye ari mushyashya ageze muri icyo gihugu nago kuri kaminuza abagiye haba ari uwa mbere hari abandi bahasanze abo ngabo rero hari imirimo tuba twaragiye tubafasha kubona kugira wenda mu masaha atarayo kwiga n'umunyeshuri afite class imbere ya saa sita se nyuma ya saa sita akora iki yabaho gute ibyo ngibyo rero twe turabibafasha cyane ko tuba twanabaherekeje ndetse n'umunyeshuri unageze no ku kibuga cy'indege nitwe tujya kumufata niba nk'aba turimo turakorera ba September intake bazayibona urugendo rwose tuzarubereka tubageze Kanombe umuyobozi aba yaje akenshi akanajyana nabo iyo bageze mu Bushinwa akagenda bajyana ku makaminuza agiye atandukanye cyangwa se no mu gihugu icyo ari cyo cyose abagiye kwigamo mukagezwe ku ishuri iyo mumaze kugera ku ishuri rero ni naho habaho kubamenyereza hakabaho induction ukamenyera ubuzima bwaho ngaho ndetse ukanashakirwa imirimo igiye itandukanye ariko nago icyo twe dushyize imbere aka kanya ari akazi nago umunyeshuri icyo uri kudukurikirana nishye mu mutwe kazaza kujya gukora ahubwo twe icyo dushaka ni ukubanza kwiga nicyo cyambira ahubwo noneho akabona ko nayo mahirwe y'akazi ikintu cyambire ni amashuri noneho akazi ariko nako kakazo nyuma ariko ibyo byose nitwe tubifasha abanyeshuri yego tubare nk'umunyeshuri ugiye gukurikiza ikizamini cya leta muri uyu mwaka akaplayinga for September intake yego bitwara igihe kingana gute iyo umunyeshuri atanze application kugira ngo abe yabashe kuba yabona ibyangombwa byose yerekeza ku ishuri iyo utangiye application tugira ibyumweru hagati ya bitatu n'ukwezi kumwe ko gutegereza icyitwa admission admission ubwo ngubwo ni ishuri riba rigomba kwemeza yuko basuzumye dokima zawe bakabona yuko uri qualified ibyo bo basaba urabyujuje bahita bakohereza admission letter iyo bamaze kukohereza admission letter noneho twebwe nibwo turaguhamagara tukakubwira ati akira inkuru nziza yuko ishuri waribonye ubigikurikiyeho ni ibyangombwa byo kugushakira visa cyangwa se urwandiko rw'inzira visa process nayo ntagitinda cyane yuko ambasade ya China ni imwe muri ambasade zigerageza korohereza abazigana ku buryo usanga nko mu cyumweru kimwe visa tuba twayibonye ahubwo umunyeshuri ubu ngubu turi mu kwezi kwa gatanu ushaka kwibaza se umunyeshuri wo mu kwezi kwa gatanu uri kwa prenga September intake kumbwiye ko ibyo bintu bitafata n'amezi abiri ubu mu kwa karindwi arahita agenda hoya ntago arahita agenda kubera yuko ishuri bo batubwiye ko abana batugomba kubohereza mu matariki ya nyuma y'ukwezi kwa munani bagatangirana n'ukwezi kwa cyenda ubwo nicyo kibaho ko uwatangiye process mu kwezi kwa gatatu cyangwa kwa kane angana cyangwa se ashobora gutegereza wa wundi uri gutangira process ubu ngubu aka kanya mu kwa gatanu no kwa gatandatu muba mugomba kuzagendera rimwe yego abantu benshi bagira impungenge bati ibintu bya online hakunda kubamo ubutekamutwe umuntu akakubwira ngo
uzana amafaranga ngushakira ikigo byarangira ati ikigo cyanze kugufata naye amafaranga ntuyasubizwe izo mpungenge urazimara ababyeyi n'abana gute kugira ngo bavuge ko kampani bagiye kuhana nayo iri serie cyane cyane muri serivisi itanga hatarimo iby'ubutubuzi nago dukorera online hano turi muri office abantu hano baramaze kuhamenyera mezotje zora ni Nyamirambo niho dukorera rwose muri floor ya mbere office yacu iri kwamara imyaka irenga hafi itatu umubyeyi iyo aje gutangira application bijya bibaho abundi nk'ubu ngubu umunyeshuri ubwe niwe utubona ugasanga yabwiye umubyeyi wati hari abantu nabonye bafasha gukora application biba byiza niyo umubyeyi dusuye akaza akamenya se abantu bari gufasha umwana wanjye bakorera hehe se bakora ibiki araza hano akadusura tukamwereka nabo twagiye dufasha mu myaka yagiye itambutse tukamwereka ndetse n'ibyo dukora dufite ibyangombwa bitwemerera gukorera hano mu gihugu cy'u Rwanda ibyangombwa byose bisabwa turabifite amasezerano duhabwa ububasha n'ayo makaminuza kubashakira abanyeshuri nabyo ni ibintu dufite rero ntago ari online ahubwo aho dukorera harazwi umuntu araza nakatugana duhora dufunguye iminsi yose turakora by'umwihariko kwa mbere kugera kwa gatanu ho mu gitondo saa mbiri kugera nimugoroba tuba twafunguye ofisi turiteguye kwakira abanyarwanda bashaka kujya kwiga mu mahanga yego reko ndabamboneraho uhita unatangana na nimero ya telefone ku muntu wifuza gusobanuza rimwe na rimwe na social medias ya nimero ya telefone aka kanya waduhamagara icyo katwangira kuri WhatsApp hose iriho ni 079 20,542 ndasubiramo 079 20,532 iyo niyo nimero ya telefoni waduhamagaraho cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp ubundi tukagusubiza tukagufasha tukagusobanurira byinshi bigiye bitandukanye ibisabwa kugira umuntu aba yatangira iyo application umuntu abona amahirwe cyane yuko nk'ubu ngubu turi mu gihe abanyeshuri bamwe na bamwe barimo bitegura gushaka amakaminuza barangije ubwo wenda nk'umwaka ushize ubu turi mu gihe barimo bashakisha amashuri rero hari ushobora kuhita atwumva kagasengiye ko ndi mu ntara ndi kure ese birasaba ko mbanza kuza i Kigali oya ahubwo waduhamagara cyangwa ukatwandikira tukabanza tukaguha ibisabwa byose ubundi ukaba wabona kuza kugana ofisi yacu yego kwishyura ni ryari iyo umaze kwa applyinga yego kwishyura bigenda gute mbo ntago twishyuza amafaranga yandi ahubwo hari process ibyo byangombwa kubi processing ari amafaranga wenda make make bigenda bisaba ayo ngayo ntago umunyeshuri tumubwira ngo kugira dutangire dukorane nawe banzuza n'amafaranga ahangaha ahubwo twitorabanza tugakora ukajya wishyura ibintu buri kubona niba ari ibyangombwa byaje ukaza hano kuri office tukabikwereka ko ari bwo wenda wakishyura ayo mafaranga naho ubundi bitandukanye na bya bintu umuntu ajyamo bakabanza akavuga ngo ariko urabanza udehereza amafaranga runaka ariko ni iby'abantu b'abatizeye akazi bakora ariko natwe tugirana icyizere n'abakiriya bacu twe tukabanza tukabizera tugakora ibyo dusabwa ahubwo noneho umukiriya kugira ngo anashire impungenge akaza hano kuri office ibyangombwa bye bihari akaba ari bwo yasabwa kugira payment yari yose akora yego umwihariko muri uyu mwaka uhari ni uwuhe umwihariko dufite kuri ubu ngubu nuko abanyeshuri basoje amashuri yisumbuye bakaba barahawe kwiga wenda hari abagize amahirwe bakabona amaburuse hano mu gihugu cy'u Rwanda ariko nabwo bagahabwa buruse ntibazishimire ibaze nko kuba umwana afite inzozi zo kuba umuganga bakaguha kwiga nk'ubuhinzi cyangwa se ubworozi waravutse ufite inzozi zo kuba muganga cyangwa se gukora n'izindi cyangwa se ukaba umu enjeniyeri bakaba guhaye kujya kwiga wenda ubworozi cyangwa ubuhinzi ntabwo ari imirimo mibi ahubwo nyine ni uko twe tuba tugira ngo umwana cyangwa se umunyeshuri akurikirane inzozi ziwe tubafitiye ama scholarship agiye atandukanye nk'uko nabivuze tubafitiye majors cyangwa se ama faculty menshi ku buryo nyine niba wifuza kwiga farumasi, medicine, nursing, laboratoire ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ama bijyanye n'ubuganga, ibijyanye na engineering, izo zose ni faculty dufite kuri ubu ngubu aka kanya umunyeshuri wese yatugana tukamufasha ndetse tunafite discount
dunafite discount ku banyeshuri barimo barasoza amakaminuza yaba basoje kaminuza bifuza kujya muri masters ndetse n'abasoje secondaire bifuza kujya gukomeza kwiga hanze hari abatararangiza ubu bari mu bizamini bya leta bitegura ko bizamini bya leta abo ngabo nabo ntagurindira ngo ubone ngo diplome cyangwa ibanze soke ahubwo twebwe turabafasha amanota ukazana amabileti wagiye ubona mu wa kane mu wa gatanu no mu wa gatandatu izo bileti zawe wazizana tugatangira kugushakira ishuri bitabaye ngombwa kutegereza ngo wicare yego ngo utegereze hari ukuntu resulta zitindamo icyo gihe rero umunyeshuri ritayari wifuza gukomeza araza tugahita tumufasha akaba yahita akomeza kujya kwiga bigakunda nta manota ikizamini cya leta mbo birakunda nama nuti ikizamini cya leta usibye yuko nayo yarakenerwa of course a diploma ni ikintu kingenzi ahubwo ikibaho nuko dukora mu buryo tugirana amasezerano n'amakaminuza amakaminuza aba yaraduhaye ubasha bwo kubahagarara no mu gihugu cy'u Rwanda bo baratubwira ati umunyeshuri nibyo mwamuzana ariko diploma niboneka muzayitwoherereza yego mugomba kwidwa amanota yiwe yageze akaboneka rero ibyo bikuraho kuba habaho retari yo kuba umwana urabizi muri bino bihe babigoye umwana udafite ikintu ari gukora arangije secondaire nta kindi kintu arimo arakora aho kugerageje kwicara mu rugo yicara ubusa beta yuko yaza tugatangira application ahubwo noneho akaba yahita ajya kwiga byihuse nta kindi gukererwa kubayeho Okay. Nibyo ngibyo ubwo babyeyi n'abana banyarukire kwishima babona education iri ku rwejuru baze twubake urwa tubyaye tunogeye. Twibutse ibugo mukoreramo ndetse n'amafakirite by'umwihariko ubundi mero kubushije mukora no kubijyanye no gushakira abantu akazi hanze dusobanuriraho gato niba bigihari gusobanura gahunda za zo z'amatike y'indege na service muri rusange zitangirwa muri Global Integration Services twiganirwa musozo yego rika mere ku cyakazi nibyo mu bihe bitambutse tujye tugira ama offers y'akazi aho dushakira abantu imirimo igitandukanye bakajya gukora hanze kuri ubu ngubu turacyarimo turabinozaho turashaka amasezerano n'amakampani kuko twe ntago tuba twifuza ko twohereza umuntu hanze atagiye ngo ahita atangira akazi ahubwo twe tuba dushaka ko niba ari kampani yadusabye abakozi umukozi se arahaguruka hano mu gihugu yasinya amasezerano nahita atangira akazi ibyo ngibyo nibyo turimo turanoganya mu minsi ya vuba rero turabatangariza ama offers y'akazi ku bijyanye n'amatike y'indege umuntu yifuza gutembera urabona turi kugana muri sama burasama ni igihe kiba kirimo ingendo nyinshi cyane tubafasha kubona amatike y'indege kandi ku biciro bitoya cyane rwose ku biciro bidahenze tukakubonera atike y'indege iyo class yose wakifuza yaba business yaba economics aho hose tubashakiramo amatike indege ajya mu bihugu ibyo ari cyo cyose wakifuza cyose muri inosi tukubonera moti cy'indege mu bihugu dukorana nabyo mu bijyanye no gushakira abanyeshuri amashuri navuga guhera ku gihugu cy'Ubushinwa aho ngaho dufite full funded scholarship dufite Ubuhinde dufite Canada na USA dufite Ubwongereza turafite Australia dufite Singapore dufite Belarus dufite Cyprus dufite Finland ndetse na Poland ibyo ni ibihugu kuri ubu ngubu turimo turakorana nabyo umuntu wese wifuza kujya kwiga muri icyo gihugu navuze habikaza no muri Global Education Service Nyamirambo ubundi tumufashe abe yabona amahirwe kujya gutangira ubuzima hanze inzozi ze zibimamo akabyinzoze yego yeah, fakirite amafakirite ndahera ku abantu benshi bibandaho dufite civil engineering turafite mining engineering turafite pharmacy dufite medicine dufite nursing turafite business management business administration dufite ama social sciences ndetse na arts agiye atandukanye ibyo ari byo byose wakifuza bijyanye na management dufite bijyanye na finance ibyo byose wabona amahirwe yo kujya kubyiga ndetse by'umwihariko kuri full funded scholarship mu kwezi kwa cyenda kandi ubu ngubu ni kwa gatanu application yaratangiye uwo ari we wese ahawe ikaze mutugane tubafashe nimero za telefone twazitanze wenda nanone zisubiramo 0 7 20 525 32 kuri WhatsApp ndetse wanaduhamagara ubundi tukagufasha yego abadukurikiye muhawe ikaze muri Global Link Education Services kwiga ntibishira
umusore ugivuga ngo kwiga si ubwa wa musore wanyu mukorana umuze muryaza ubwenge yaba ubwanyu ubwa barumuna bwa banyu ndetse n'ubwabana banyu muri rusange ibyo ngushimiye ku mwanya wawe ya murakoze cyane kuza kuganira natwe biba ari byiza kongera kwibutsa abanyarwanda by'umwihariko nk'ubu ngubu nyine hari aba twe twabikomojeho hari abana akakanya babonye amarezi ritariko nibabashe kugira amahirwe yo kubona amashuri yo kujya gukomeza kaminuza ni mucika intege ntugire ngo birarangiye ahubwo ni umwanya mwiza wo kuba watugana tugahita tugufasha ubundi ukajya gukomeza ubuzima ukabaha inzozi zawe murakoze cyane turabashimiye